Bene data bakundwa b'umwami Yesu Kristo, mwese abakurikira izi nyigisho tubahaye ikaze mu biganiro bya Saveur Divine. Ibi biganiro mu bitegurirwa n'abavugabutumwa bwiza batandukanye, akaba ari umuhamagaro ugendera ku ijambo ry'Imana byanditse mu gitabo cy'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice 24 umurongo wa 14. Kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose, nibwo imperuka izahera ko ize. Ibi biganiro mubikurikira ku channel ya YouTube yitwa Saveur Divine. Tubifurije kugubwa neza. Imana Data ari nayo So ibaha umugisha. Amahoro neza bakundwa bene data, ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Ndabifuriza Noheli nziza, turacyakomeje, turacyayirimo. Nizere yuko mukomeje kwishimira Yesu watuvukiye. Noheli ntabwo irarangira, turacyayirimo. Noheli nziza rero bakundwa bene data, umunezero w'uko twakiriye Yesu Kristo umwana w'Imana wavuye mu ijuru akaza mu isi ku bwacu, ukomeze kubana namwe mwese. Ndi Odette Kandama mu kiganiro Saveur Divine. Dukomeje kuvuga ku bya Noheli, ariko iki cyumweru turimo turavuga icyazanye Yesu mu isi, uko yaje ari Imana agaca bugufi akavukira ahoroheje kugira ngo wowe nanjye adushyikire. Yaza kuvukira ibwami abakene, aboroheje, abadafite uburyo ntabwo bari guhinguka ibwami ngo babishobore, ariko yaje aciye bugufi ku bwacu kugira ngo adushyikire, kugira ngo wowe nanjye agushyikire, akubone. Yaje aciye bugufi. N'igitangaza gikomeye, biragoye kubyumva no kubishyikira. Imana idakwirwa mu ijuru, ntikwirwe no mu isi, ariko ikemera kuza. Umva, iyo Mana birigivuga ngo ijuru ni intebe yanjye, isi ikaba intebe y'ibirenge byanjye. Ni Imana yabivugaga, muzanyubakira nzuki, aho naruhukira nihanduye, ko byose ukuboko kwanjye ariko kwabiremye. Isi n'ibiyuzuye byose akaba ari ibyayo. Birika bitubwira ko byose Imana biremesheje ijambo ryayo. Ijambo ryari ryo Kristo Yesu, niwe wabiremye kandi niwe byose byaremewe. Ariko iyo Mana y'ubutware n'imbaraga nyinshi itangaza, yemera kwigira umuntu, kwihindura umuntu kugira ngo idushyikire. Mana yihindura umuntu, iravukira mu nda y'umugore, umwari Mariya waruciriritse. Yesu araza aciye bugufi. Ntiyavukira muri hoteli runaka, ntiyavukira muri maternité ikabije iteye ubwoba. Araza avukira mu kiraro cy'inka kugira ngo we nanjye adushyikire. Izina rye rihabwe icyubahiro. Dukomeje kuvuga rero misiyo yamuzanye. Yazanywe n'iki? Icyazanye Yesu n'iki? Uko yaje aciye bugufi. Twaravuze kandi dukomeje kuvuga ngo yaje aciye bugufi ku bwacu, ku bwawe nanjye, kugira ngo adushyikire. Yari afite misiyo yagombaga kuzuza. Reka dusome icyazanye Yesu. Reka dusome mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya ibice 61. Turasoma duhereye ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 3. Anditswe ngo umwuka w'umwami Imana ari kuri jye, kuko Uwiteka yansize amavuta ngo mbwirize abagwaneza ubutumwa bwiza. Yantumye kuvura abafite imvune mu mutima. Mwumve inshuti zanjye icyamuzanye, cyazanye Yesu. Yantumye kuvura abafite imvune mu mutima, no kumenyesha imbohe ko zibohowe, no gukingurira abari mu nzu y'imbohe. Kandi yantumye no kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi z'Uwiteka, n'umunsi Imana yacu izahoramo inzigo, no guhoza abarira bose. Yantumye no gushyiriraho itegeko ab'i Siyoni barira,
ryo kubaha ikamba mu cyimbo cy'ivu, n'amavuta yo kunezerwa mu cyimbo cy'ubwirabure, n'umwambaro w'ibyishimo mu cyimbo cy'umutima wari wihebye, kugira ngo bahere ko bitwe ibiti byo gukiranuka byatewe n'Uwiteka, ngo bimuheshe icyubahiro. Haleluya! Iyi ni misiyo yazanye Yesu Kristo. Umunsi umwe ngo Yesu aragenda ngo ajya i Nazareti, niko Luka yabyanditse. Luka yarabyanditse mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo, uko nyine yabwanditse, bwanditswe muri Luka ibice 4. Iyo usomye uhereye ku murongo waho wa 16, usanga ngo Yesu yaragiye ngo i Nazareti aho yari yararerewe, ngo agenda ari ku munsi w'isabato. Noneho ngo yinjira mu rusengero cyangwa mu isinagogi nk'uko yari yaramenyereye kubikora. Hanyuma arahagarara ngo asome. Barangije ngo bamuhereze igitabo cy'umuhanuzi Yesaya. Cyari igitabo gifite impapuro wenda nyinshi cyangwa se kinini. Arangije arafungura ahanditswe aya magambo tumaze gusoma muri Yesaya. Ahita ababwira misiyo yamuzanye. Baratangara. Baramubonaga ari muto, baramubonaga baza aho yavukiye, bamurebera mu masekuruza, bamurebera mu miryango yavutsemo ahaciye bugufi. Ariko afata igitabo, afungura cya gitabo, asoma aha twasomye. Icyo gihe wenda ntabwo harimo ibice nk'ibi ngibi, ariko yasomye iyi mirongo. Aravuga ngo Umwami Imana ari kuri jye, kandi Uwiteka yaransize ngo mbwirize abagwaneza ubutumwa bwiza. Yantumye kuvura abafite imvune mu mutima, no kumenyesha imbohe ko zibohowe, no gukingurira abari mu nzu y'imbohe. Umva nshuti yanjye, Yesu yaje gukingura abari mu nzu z'imbohe, ababoshye mu mitima, baboshywe n'ibyaha. Aravuga ngo kandi yantumye no kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi z'Uwiteka. Haleluya! N'umunsi Imana yacu izahoramo inzigo. Imana izahora inzigo ku batayikunda, ku batizeye Yesu, ku batihanye ibyaha. Arabwira ngo naraje kugira ngo mbabwire yuko hariho igihe Imana izahora inzigo ku batayubashye. Avuga misiyo yamuzanye. Yantumye kumenyesha abantu umwaka Imana igiriyemo imbabazi, mwaka w'imbabazi z'Uwiteka. Umunsi Imana yacu izahora mu inzigo. Icyo kintu mukiteho. Hariho igihe Imana izahora inzigo. Ariko kandi wowe urira, mu byazanye Yesu harimo no guhoza abarira bose. Ngo yantumye no gushyiriraho itegeko ab'Isiyoni barira. Abarira muhumure, Yesu yaje guhoza abarira. Ngo yaje guha ikamba mu cyimbo cy'ivu. Abari bafite ivu, bari bafite umubabaro, ngo aza kubaha ikamba. Ngo yaje gutanga amavuta yo kunezerwa mu cyimbo cy'abari birabuye, cy'abari bababaye, cy'abari bari mu kwiheba. Ndetse ngo yaje gutanga umwambaro w'ibyishimo mu cyimbo cy'umutima wari wihebye. Ngo kugira ngo abo bose bari muri ibyo tuvuze bahere ko bitwe ibiti byo gukiranuka byatewe n'Uwiteka, kugira ngo bimuheshe icyubahiro. Bakundwa bene data, muri izi misiyo zose zazanye Yesu dusomye, birashoboka ko hari aho wakwisanga. Ariko nagira ngo nkubwire, wenda bene data bavuze ahandi, abambanjirije n'abazankurikiraho bazavuga ahandi, ariko narinje kukubwira ko Yesu yaje kubohora ababoshye, abari baboshywe n'ibyaha, abahoze mu mwijima. Twabonye umucyo w'ukuri. Yesu yaje kugira ngo tubohoke imbohe, tubohoke. Bibiliya igitubwira ngo natwe yaratuzuye abari bapfuye. Ko Pawulo yabyandikiye Abaefeso mu gice cya 2, twari dupfuye tuzize ibicumuro n'ibyaha byacu. Ngo ariko kuko Imana ari umutunzi w'imbabazi, iratuzura, ituzurana na Kristo umwana wayo, iratuzura.
ntabwo byavuye ku mirimo yacu, ni imbabazi z'Imana, ni urukundo rwayo yadukunze bituma yohereza Yesu. Narinje kukubwira ngo Yesu yaje kubohora ababoshye mu mitima, ababoshywe n'ibyaha. Ngwino Yesu akubohore ukuri kose. Yesu aragushaka, nta kimunanira, ariko afite iyi misiyo kugira ngo akubohore. Yesu yaje kugira ngo akubohore we waboshywe n'ibyaha. Iyi misiyo zose, izi misiyo dusomye hano muri kino gice zazanye Yesu, ariko ndimo ndakubwira cyane iyi ngiyi ko Yesu yaje kubohora abari mu mwijima, imbohe. Hariho abantu bari muri prison y'ibyaha. Yesu arashaka kuza ngo akubohore. Ngwino, ngwino. Abamwemeye bakamwemerera bahawe ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana. Ngwino Yesu akubohore, ngwino Yesu aguhe agakiza. Ngwino, ngwino, ngwino akubohore. Mwemerere umubwire ngo ntacyo nshoboye. Imana nigushyigikire. Menya ko Yesu yaje aciye bugufi ngo agushyikire kugira ngo akubohore ibyo bikuboshye. Birashoboka kuboshywe n'ubusinzi, birashoboka kuboshywe n'ubusambanyi, birashoboka kuboshywe no kubeshya n'amaganya n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Ngwino akubohore. Kubohora nimwe muri misiyo zamuzanye. Mwemerere akubohore kugira ngo uzabane nawe. Kandi mu byamuzanye ngo yaje no kubwira abantu yuko abataremeye kubohorwa nawe ngo bihane ibyaha. Hariho igihe Uwiteka azahora inzigo kubanze kumwubaha, kubanze kumwumvira, maze bagacirwaho urubanza rw'iteka. Ariko ngwino uracyahari. Yesu aragushaka ngo akubohore ibyaha, uko yazanywe no kugira ngo imbohe zibohoke. Komera nshuti yanjye, ngwino ubohoke. Yesu akubohore, nicyo cyamuzanye. Ndakwifuriza kutabyibagirwa. Nshoje nkubwira ngo uhora ubyibuka, Yesu yaraje ngo agushake. Mwemererewe kuzimira, mwemererewe kumuhunga. Uri umwe mu bamuzanye. Mwemerere umubwire ngo ndaje, ndakwemeye, ndakwihaye. Ngirira neza, umbabarira ibyaha, umpindura umwana wawe. Yesu abaha umugisha. Mukomeze mugire Noheri nziza.